Muraho mwese wowe washaka gukurikirana video yanjye nitwa Mapendo Rosa nkuko bisanzwe channel yanjye na Rose Care abangushishikiriza ko bakora kuri subscribe bakora share bakora like bakora comments byashimisha cyane o nkaba nshimishijwe n'abantu bose bankurikirana muri abantu beza ndabakunda merci beaucoup abantu bose bankurikirana abo mu bihugu bitandukanye benshi n'abashuti banjye arabampamagara ndabikunda cyane murakoze cyane uyu munsi rero ndashaka tuganire namwe mbabwire umuti ubavura ibibazo runaka ariko cyane cyane by'amarozi bo hari gihe umuntu agira gutya baka ukagenda bakagutamika ibintu bakabiguha by'ibirozi ukabirya ukabirya yenda ukaza kugira amahirwe ugakira cyangwa ugapfa afet ntabwo nkunda abarozi wowe umuntu uri kundeba uri kureba ino video uri umurozi ntabwo ngukunda ntabwo ngukunda kuko ntabwo nkunda abarozi mu buzima bwanjye ntabwo nkunda abarozi kuko ubu uri umukozi wa shitani original ariko para pirate cyangwa igico no uri pure uri original ni ukuvuga ngo ikintu kibabaje wowe umurozi shitani ntagakuzi azi ko warindagiye gusa wangiza abandi kubera ubugome bwawe n'igihe cya nyuma shitani azakubwira wowe ntabwo nigeze gutuma mu by'ukuri shitani aje wamubwira ngo databuja nagukore yakubwira naguhaye akazi buriya ahubwo wowe uri umuntu mubi undenze ugome buriya shitani afite icyaha kimwe imana izamuhora imana izamuhora ariko yasuzuguye imana nyine ariko weho ugize icyaha cyo gusuzugura ugize icyaha cy'ubwicanyi ugize icyaha cy'uburozi ugize icyaha cy'ishyari uzi ko buriya turusha shitani ibyaha ariko ikindi icyaha nyamukuru nanga umuntu ujya mu bapfumu akajya cyangwa umurozi akajya kuroga abandi ugasanga umuntu yangije mugenzi we amutahe ibintu kandi do please ntabwo wa muntu ubikora aba ari uwakure no aba ari uwa hafi yawe gutya tu proche yawe eida aba ari inshuti yenda wizera yenda akaba n'umuvandimwe nibyo byiciro bibiri by'abantu bakugirira nabi ntuzagire ngo umuntu utakuzi nese utanzi uzagirira nabi kubera iki waba uri umusazi ugiye kugirira nabi n'abantu utazi none waba uba warabaye plus de rusofe ni ukuvuga ngo umuntu ajya kuguhereza ibintu bibi umwizera kuko nta kwizera ntago wampa ikintu nkirye umuntu ajya gutamika akana kagahinja bya abantu baroga ndabanga ukareba akana gatoya gatoya kakamarayika ukajya ukareba ngo akagaka ariko nkije byaba sawa ok ugiye kukica urakarya ese nukica kubera ko ugiye kukica kuki mutagira imitima y'impuhwe abarozi ndabanga niyo mpamvu mba ngoratuma ye possible nshaka imiti mbwira abantu ushoboye ko wese kumva video yanjye ayumve imufashe wowe umurozi uhombe niyo gahunda mfite yo guhombya abarozi kandi nzi neza kuba bahangayitse bajya kugura ibyo birozi ugasanga ubuze umwanya wo kwitaho ubuze umwanya wo kwiteza imbere uri mu bintu bidasobanutse by'umurozi njye rero sinzi n'ukuntu bisa ibyo birozi byawe ariko simbara nake rero kubimenya kuko njyewe ndi focus n'iki n'ikintu cyafasha umuntu wowe umurozi wamugiriye nabi njye nkamufasha yari ba video yanjye yamufasha n'iki kinshimisha tout simplement ariko uwo buhangayika ngo runaka ngashaka kumwica ari kunterana imbere nibyo wapfa ni mwiza ntago nshaka buriya bwiza bwe ko akomeza nyirataho nuko abantu bicana buriya bwenge ariko umunyabwenge cyane agakabya buriya bwenge rero ejo bundi nimureka araje nterana imbere afite ubwenge bwinshi yenda azabyara n'umwana w'umuhanga no ndamuhagarika urutivo nta kintu gifatika ugiye guhora mugenzi wawe ibyiyumviro byawe bibi umutima wawe mubi wamukushi ntabwo nkunda abarozi ntabwo nkunda abanyeshyari kuki umuntu agira ishyari no ni utangira no kumva amajwi y'ishyari akongorera ati runako uri kumubona gute
hore kunyirata aho naburi yabwiza no uyu itumbwira imana mana mfasha natewe no mudaimoni ushyari umukomeshe mu itsinda rya Yesu uhagarike myuka mibi sibyo rero natinze reka noneho mvuge umuti par example baguhaye ibintu bibi babihaye umwana wawe abana cyane nibo babiha kuko yende umuntu mukuru ufite logique ufite ubwenge umuntu ashaka kuguhereza ikintu kibi no mutima namuka akubwira no gyeho kuntu nteye tuvuge nje kugusaba amazi nimukanje muri uburozi mwisoni muri bakuru yenda abo bana reka baba amavictime yenda nje wawe ngusabye amazi unzani amazi ndarebamo nimbo munamona gatokorwa na kamwe kamwe akanga kakamwe mita nkubwira no nabwo nkwa aya mazi aranduye full stop kuko ugize isoni uramweye urapfuye urapfana nawe uramufashije kuko ukoze ibyo ashaka okay nimba umutima wakubwiye ngo no nturye muri urugo no burya imana igituburira nuko abantu tutumva tugira abamarayika babiri umumarayika w'imana n'uwa shitani w'imana akakubwira no arrête wirya wa shitani arakwambia kula nini romu baya ile kula yako mtu ni kula usirate chakula usirate kumva umumarayika akakubwira ati irire irire wone umutima mubi utangiye kukubwira nturye ibiryo bya mugenzi wawe no mukaje mugira isoni ba ope nimba wumva ko umutima wawe ukubwiye ati waretse ibintu bityo nuko wabushonje okay bitumubwira ati sha umbabarire ndwaye mu nda ndumva ntameze neza ntuhago buri impamvu sibyo nimba ari nibyo biryo byiwe abikumane nese kutarya bivuze ngo murashwana no genda byibuka hari umukobwa twiganye muri seconde mu wa gatanu seconde yaragiye kunduga mereza ibintu bibi kandi ntacyo mfana we pe kandi nge naramukundaga numva nta kibazo mbona no somme les amis nta kibazo no ukuntu byagenze ariko nkaryama nkabirota kuko giye nje ndota ibintu biba nkaryama nkabirota umuntu ari kumpereza ibintu by'ibirozi afike gusi kandi nari umwana pe second secondaire nafuka se umuntu ushaka kunyica ninde abanyamasengesho bakabimbwira ati ku ishuri ryanyu hari umukobwa ukugirira ishyari ushaka kuguheza ibintu bibi avuga se uyu we yabatewe abana bararugara umva ni ibintu bisanzwe ariko ndabibika hano imana nikakubwira ikintu wibagirwe nibwo bupfapfa umuhanuzi wese uzamutega amatwi urinde wirinde ururinde ururimi rwawe kuvuga ikintu kibi ukeceke utega amatwi ubibike hano ubiyendane kuko ibi bibirihuta kurusha ibyiza nimba imana ikubwiye gutyo ba attentif ucungane nacyo iyo kije umenye uburyo kijeramo kandi ukakisokamo neza n'imana yawe ikagufasha ariko iyo umaze kumva ko ari ikintu kibi urasenga ukabibwira imana imana irumva imana ndayikunda irumva itanga ubuzima bugacya bukira cye nkunda imana nago ushobora kubyumva uburyo nkunda imana shitani iteka njya mubwira nti wowe shitani nta mwanya na mucyo ufite mu buzima bwawe yewe nkunda imana nta n'ikintu na kimwe nagiranye na bye nkunda mu mategeko 10 y'imana nkunda itegeko rya mbere cyane kunda umutima wawe wose kunda imana n'umutima wawe wose utagize ikindi kintu uyirutisha yes nukunda imana uzakunda mugenzi wawe nukunda imana uzanga icyaha nukunda imana uzakora icyaha wumve ufite remords ufite umutima ugucira ubanza ufite isoni z'icyaha cyawe kubera kukunda imana uruko ninga ko kundukundana n'umuntu umukunda bya seriya paru ryarya wa mubabaza kumva nta mahoro ufite rero kunda imana kurusha inshuti kuko inshuti igihira hinduka ikagenda ariko imana ntagi gusiga ihorana nawe tukosh ihorana nawe fata imana uyigine inshuti yawe ube enkri n'imana imana ikurinda byinshi utabasha gusobanura utanamenya ngo ni ibiki imana ikurinzemo sibyo okay uwo mukobwa rero umunsi umwe tujya mu ishuri turataha turasoka saa yine
anjyana arambye ngo nokubwi turagenda ndushaga himyaka turagenda inyuma anjyana inyuma y'ishuri mbona akoze mu mufuka umufuka binani w'ishuri nyine wine form akuramo chapati iri mwishaje muri iri muri nani mu kipapuro arampereza ngo nanze kurya chapati ngo nkwime tivo cyangwa bitekerezaho yanze kurya chapati wanyime yarari kuyirya ryari okay ndayifata mita ariko mu mutima wange nubwo nayifashe kuko yarari kuyimpa gutya nange ndaza ndayifata ariko ubwonko bukaba buri gukora yanze kunyima yarari kurya ryari se mita nibuka ibyo bambiye ni mita kandi ni wari wa muntu ntashobora gukeka ntabwo nashobora kumukeka amashiri ntabwo nashobora kumukeka ko ashobora kumpereza ibintu bibi bimaze kuza mu mutwe okay nge ntabwo hari uburyo nteyemo hari ibintu ntajya ngirira sinjya mbyuburozi mu isoni no iyo mvuze no it's no ntagihinduka wi no ni no kandi nimba uvuze ikintu karadeho urinda upfana nacyo yuziko kiri perfect nta kibazo cyawe ufite ndamubwira wayimbikiye okay ndamubwira ko numva ntashaka kurya chapati fatu yirye gutyo fatu yirye arayifata umva chose grave arayifata abonye ko nyimushubije mbonararaka yahindutse mu maso naye ndamukomeza ndamwitegereza arifata ahijugunya mu bihuru tivua ndamuke kuri kwijugunya mu bihuru arambira ngo none se ko wanze kwirye ndamuke none se sibyari byawe nimba nanze kwirye wese gutayirye ngaho kuki sitavuze bose dusange kuki se narya genyine mbona araraka yari kubisaragiye ndabuka ndakurokotse warunyishe aragenda cyurukumva mujye mugira sixième sens mubaha imana kandi imana izajya ibafasha sibyo ntukajye urya uburozi mu isoni ujye uvuga wange ikintu cyanjye tivo cyanjye noneho rero wagize icyo kibazo yenda gahura nacyo utarahura na cyenda wahura n'umuhendu ufite icyo kibazo giye kukubwira umuti wakoresha ukagufasha sibyo bo umuntu yenda tuvuga urugero wahuye n'ikibazo baguhaye uburozi sibyo aya ni amakara sibyo aya makara na inturusi z'umweru ntabwo ari amakara yose asanzwe na inturusi z'umweru aba ari umuti ubatampira ubuhari cyangwa babandi bacuruza imiti ubuhari noneho rero ufata kwiyahimu ikiryo kimwe ukagishira mu gikombe nyine warangiza ugafata ya mavuta y'intare nakubwiraga aya mavuta hari video nashizeho ibanziriza iyi ngiyi harimo akamaro k'aya mavuta y'intare aya n'amavuta y'intare akize ibintu byinshi ureba indi video yindi yayo uraza kubibona sibyo aya mavuta rero yafate na mavuta y'intare ni meza avura ibintu byinshi n'imyuka mibi n'ibikirebe indi video kuko ntabwo nshaka kubisubiramo bya babiri bibiri ufata kwa aya mavuta ugafataho make ya gutya kuko ari mu ishashi hano ubanza kwa ukareba ukamenya ko ukamekinga shwa yuko ari original ni meza aya ngaya ni umweru tivua ni umweru aya ngaya ni umuhondo tivua aya y'umuhondo ni mashya aya rakuze sibyo ariko yose arafasha ariko ubwiza amahirwe ukabona aya y'umweru yakuze sibyo niyo meza cyane ugafataho rero makeya ukayafata ukayashyira ku kiyiko gutya ukajya ku ziko ugashyira hejuru imbabura gutya ya mavuta ikiyiko iyo gishyushye amavuta arayaga akayaga yamara kuyaga ugafata ugatonyereza ibinani bitonyi bibiri muri ya mazi nkurikira neza uri kunyumva ufata wa muti wamaze kuyaga aya mavuta wayagishije ku kiyiko bashize ku mbabura gutya yamara kuyaga neza ugatonyerizaho
muri ya makara cyakiko kimwe cy'amakara ugatonyiriza imitonyi ibiri sibyo ugatonyiriza imitonyi ibiri muri ya mavuta warangiza kushiramo imitonyi ibiri ugakoroga neza ukayavanga bikivanga aho baguhaye ibirozi baguhaye ibintu bibi byo kukwica nyine bitamikano baguhaye cyangwa kana gatoya akeshi bahereza abana kuko abana ntago babaza ibyo ari byo ababona abantu bose ni beza ukanywaho mu gitondo kanywaho tuvuge wabivanze muri nani muri tasi cyangwa iver ugashyiramo ikiyiko kimwe ugashyiramo iyo mitonyi ibiri hanyuma ukanywaho rimwe kabiri gatatu sibyo iyo iver ukayirangiza ukanywa mu gitondo ukanywa saa sita ukanywa nimugoroba yakongera gusigaraho ukongera ugasubira mu gitondo ukanywa gutyo aya mavuta ni ukuvuga ngo amakara akamaro kayo hari video yayo amakara ahagarika ikintu cyose cyitwa uburozi bwagiye mu mubiri amakara atuma uburozi butafata intera bwinjira mu mitsi y'amaraso kugira ngo bwirukange bukwice ushobora no kumara umwaka umwe kubera ko uri kunywa amakara ukabana na bwa burozi ariko butafite icyo bugutwara butagomba kukwica ariko kumvura rwayo gacya ariko kubera amakara ukomeza uyanywa ntago wapfa uri kunywa amakara noneho rero iyo ushizemo uyu muti wonu uremilimina ikitwa cyose amarozi kitwa kuvuga ngo urumva uba wabiriye ari bitamikana ariko uhita ubyituma bita biba netre biba bita biba netralize bikahita bivamo byose sibyo uyu muti rero wakura hehe hari gihama exposure no kuvuga ngo aya mavuta ni urugimbu no kuvuga abamasa yabica intare barazice kuko baba mu mashyambiri wabo muri Kenya bakica intare bamara kwica intare bakayifata bakayibaga bagakuramo urugimbu yenda yabari mu nda yabari hehe urabizi ni ubazi nka ntabwo inyama z'inka zijya ziburamo urugimbu si mubizi iri guteka inyama ushobora guteka inyama ugasanga harimo ibintu by'urugimbu urugimbu ukureba aya mavuta rero ntagarayinka wabibonye ntabwo arayinka wabibonye ntagarayinka ameze nka kwa kundi uteka inyama noneho inyama wamara kuyiteka ya inyama zahora wazitetsa zifite amavuta menshi ugasanga ya mavuta ariho hejuru cyangwa kwa kundi inyama utaraziteka ukabona mu rugimbu nuko aya mavuta ameze rero iyo uyakoresheje gutyo aragukiza ubwo burozi c'est simple aya mavuta arahenze ariko ugomba kuyashaka ukayatunga mu nzu ye kuko afite akamaro kenshi cyane ureba ku yindi video yanjye biragufasha kumenya akamaro k'aya mavuta n'icyo wayakoresha n'ibyo yakuvura niyo mpamvu utagomba kuyabura he mu nzu iwawe sibyo urakoze rero wumvishije inama zanjye bikurikize s'il te plaît urakira kandi n'aya mavuta yakuvura n'ibindi imitego ibihuhirano imitsi umugongo indwara z'uruhu ibintu by'ibyoherezanyo bikaribwa mu mubiri urafata ukisiga ukamasa urebe kuri indi video byose biriho n'uburyo wabigenza sibyo urakoze cyane rero wumvishije video yanjye Imana iguhe umugisha